Gushyingura yatangiye kwibuka. Ready, Joe. Yatangiye kwibuka. Reka nkubwire, Joe, uribuka umugore bita Rungi? Buri buke Jonas apfa iri joro. Uyu mugore hari inkuru yatangiye kumubwira, aturibuka umugore bita Rungi. Labantu laba bazo Ninde ukomanga? Yatangiye kwibuka umugore wigeze kuza kumukomangira, akamubwira ngo nayobye, nshobora kuba nayobye. Ukuthi ula. Impamvu urwaye sida, uryamye hano muri ubu buriri urembye, ni ukubera uwo mugore. Ha! Shaya wena. Uribuka wa munsi unkubita, warangizanye mukamfata ku ngufu? Lala nazo zonke iy'fetshana lezi ahlangana nazo. Umugabo wanjye aryamana n'abantu bose abonye, ku buryo yageze aho anzanira sida. Ati byahise bituma nibuka umugore bita Rungi twahuriye muri gereza, akambwira ko umugabo we yamwanduje sida. Nahise njya kumureba Rungi. Ungithelele mina. Ndagira ngo ugende unyandurize umugabo wanjye sida. Mama we! He! Uyu mugore niwe wateze Jonas umugore uzamwanduza sida. Ngifuna ukuthi lo mhobholo wakhe Ndagira ngo ririya rari ridashira umugabo wanjye agira ryo kuryamana na buri muntu wese bahuye kube injongo yokufa. aba ari ryo rizamwiyicira. He! Urebe, yamuhaye amafaranga, genda umwanduze sida. Cherry on top. He! Umsebenzi kade kudlala. Menzi nawe naramuguteza umwana wawe. Muri iyi minsi wenda gupfa, mwasangiraga byeri, akaza akigira nk'aho agukunze. Ibyo nabikoze ngira ngo nujya gupfa uzamusigira imirage yawe yose, utazayisigira indaya zawe. Ayikho ingane yokuphuma. Ntago njyewe nigeze mbyara umwana, sinzanabyara umwana uzigera umera nkawe. Ayo niyo magambo yamubwiye agiye gupfa. He! Nyagasani, umugabo yapfanye agahinda. Mensi ntabwo azigera amera nkawe. Umugore buriya bakubwira ko iyo yarakaye na Satani amanuka agafata amasomo y'ukuntu ubugome bukorwa. He! Umugore niwe wiciye umugabo we, yamuteze abamwanduza sida. He! Ku gasobanuyefilms.com. Nubwo mama avuga ngo Mensi ntabwo azigera amera nkawe, Menzi ari hano ku kiriyo, ari kuryamana n'indaya ya papa we, ari kuryamana n'indaya ya papa we. Mama nubwo yanduje umugabo we sida, bisobanuye ko abapapa n'abana kuko basigaye basangira, Menzi wabona nawe sida ya papa we ari kuyifataho do. Ho! Nuka tugasoje ku mugaragaro. Ndaje dutangira andi maseri. Ubu ngubu ahantu ndi, studio narayitwaye, ibintu byose, filime zigiye kujya zibagereraho igihe, umwanya urahari, ibintu byose birahari, filime ku gihe. Izo mwavugaga zitarangiye zose ni ku gasobanuye films.com. Iyi seri turayisoje ku mugaragaro.